Ahantu nagukoshereje ngusabye imbabazi. Kubera iki musabye imbabazi? Kwanza ndazimusabuye. Jamaa nawe unakunya mashuti sana bwana. Congs chérie, congratulations. Ni ukuri tuzaguhemba umugabo n'ubyara. Imana ihabwe icyubahiro kuna ndebe Imana Ninde ihabwe icyubahiro. Ngwino urebe ibituza bya Aburahamu nako byanose. Wazagira Ubwenge tayari bwagiye, ubwenge buri hera. Iyo yundaya numva ubwo ntitwarwa n'indaya harira, ubwo igendamo indaya hari ngo yitwa iyo yundaya. Gutangira gukora ibitangaza, faya gukora ku muntu ngo araguye, biriya bintu ni fake. Ni ugufekinga. Ni ugufekinga. Na bariya bagwa bose baterura, hari n'abihaga, biriya bintu byose ni fake. Turashize none. None se? Umva nkubwire. Nyine kamanze mite nkubaza. Biriya ni Manze fake. mite nkubaza, iyi video bagaragaza bavuga ko ari kwa Pasita Kabanda Julienne, abantu bari kujyanwa mu mazi muri Yorodani, menya muri pisine, barajaburamo bakavamo basaze. Buzuye umwuka. Nayo ni fake. Bakavamo buzuye umwuka. Bamwe bavuga ko ari ubuzuye umwuka, ariko abandi bavuga ko ari uguta umutwe ahubwo no gusara abantu kuko urumva umwuka si uhebebesha abantu. Ni Rodrigue. Kuko umaze iminsi uhamagara ntumbwire aho uvuye kuva. Turashize none. Azagira umuntu tubwira. Gusa ni igisomari bimbwira ndi kumva. Nyine nari mfashe ku idirishya. Nyine nari mfashe ku idirishya, numva ndagukunda. Nsigaye mbona abantu bishushanyijeho ibinyugunyugu ku bibero, abishushanyijeho inzoka ku bitugu, amaso barayamaze, amatwi barayamaze, n'ururimi bashyiraho n'imikondo bashyizeho babe. Ugasanga umuntu yanyweye inzoga ngo ni ku munsi mukuru we w'amavuko nyine, kuri birthday yanjye, ugasanga niho bamusambanijeho ngo ari muri birthday, ari muri birthday. Ubwo se uzagira umunwa kugeza? Umugore yakoze ikosa ryo kubyara igitsina gabo, kubera yuko turababyara mugahindukira mukatwita abanyamakosa. Gute gute tuba abanyamakosa kandi? Urugero? Nkawe nyoko wakubyaye ntiyagushije ishyano. Tuwarete buriya iyo irimo kunuka Ifite oxygen. Ibyo iba yohereje oxygen. Umuntu iyo asuze umusuzi unukana oxygen genda. Hari ogisijeni, hakaba Na teogene. Na kariboni. Ukuri kose, bene data, ntago wadandaza amagara yawe ngo uhasigaye wambare rukubitihuka. Iryo duka se baribona gute? Ugomba kwanika ikibero. Abantu ugiye nitwaye akari kumva ikintu kiramamaye ngo cyaka, ngo bite cyaka. Amwinjiye muzima se ni umwana wawe? Ni umwari w'u Rwanda, ariko umwari w'u Rwanda, wowe ushinzwe iki mu bari b'u Rwanda? Hazagira umuntu wongera kuvuga agiye ngo umukecuru, umva nzamuha murabibona. Rinda mwese aho muri mwibare kuzira inyamaswa ikora siporo atari umuntu nyabayangu yashemye. Singusenge ndanze ubyihorere. None se chérie, hari ibintu ngumbuye. Kakumbura nyoko yakubyaye, nyakubyara ibihumyo. Tangira witware nk'umukobwa ushaka umugabo. Chérie, ndamufite. Nta mugabo ugira. Ndamufite pe. Nta mugabo ugira. Wenda nuko tutarabana, ariko arahari. Nawe Arahari. Wenda umusambane uramufite, ariko nta mugabo ufite. Yanjye sinsambana, ndi indaya. Njyewe ikintu cyangura ku mujyi ntacyo, kuko mu mujyi wa Kigali. Ndashaka kumbwira ikintu cyakukuramo. Ngewe kereka barashe no kuri kwima. Wajya kumva umuntu arampamagaye, umukozi w'Imana, musengere ngo Imana impe inzu. Reka imitoto ngenda ndayigira. Ariko uzi umukobwa wibitseho ijambo, uzi umusore ufite ijambo, uzi ko atagenda akebaguza areba udukumi? Ntabwo abantu bashaka gusenga, bashaka kureba televiziyo, kujya kuri Twitter, TikTok. TikTok murayizi, rwa rubuga nkoranyambaga rubana n'uburwayi bwo mu mutwe. Umugabo akayihakana, uri igweja. Umugabo ukubita umugore we, uri igweja. Umugabo utita ku rugo rwe, uri igweja. Umugabo w'umusaza ujya gusambanya utwana duto, uri igweja. Nimutihana vuba muzakubitwiza akabwana. Nimutihana vuba muzakubitwiza akabwana. Nimutihana vuba muzakubitwiza akabwana. Nimutihana vuba muzakubitwiza akabwana. Muzakubitwiza akabwana. Abantu ngo ntibampostinga, nta telefone ugira. Ukuntu umuntu agutereta akubwira ngo ndagukunda, ngo ufite amaso nk'ay'inyana, Imana ikagusha ko hagati azakubwira ko ufite amaso nk'ay'igikeri. Kumenya unyifuriza. Oya, ndakakubura umwana wanjye, ntabwo mwifuriza ibibi. Kandi njyewe Uri kubyina ngiye gukubita. Rero hari igihe umumotari aguha kasike ukomaze motari ko ntareba imbere, arigeze kumbwira ngo none se ngo urareba imbere n'uwo utwaye. Ubu ndiko ndiyororera udukwavu, mubona ejo nkaba umumiliyardere, muze muvuge ngo yakuye he. Mwabagabo mwe, mwabagabo mwe, mwabagabo mwe, mbabwijije ukuri, njyewe ndabazi bageze nko muri batanu baza kukaza aho nkorera. Mwabagabo mwe, amafaranga yanyu yose rwose ntabwo ari amagambo, amafaranga yanyu abo bagore birirwa babeshya ngo bagiye kugura make-up, ngo barashaka amafaranga yo gushopinga, ngo barashaka amafaranga yo gukora iki, shwida, bayahereza buno buhungu nibwo bwirirwa bubarongora ngo Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Wari umwana w'umukobwa naganiraga nawe, arambwira ati ngiye kuvuga ijambo yambwiye ryambabaje kandi ni inyigisho. Yambwiye ati jye nabaye Kampala, nize Kampala. Uwo mukobwa niko yambwiye ati jye nize Kampala na university nayirangirije Kampala. Umuhanzi w'i Bugande yambwiraga ba Chameleone baragada usanga ari abakire bafite, ukumva ngo ni urugero, ukumva ngo iriya supermarket, ziriya supermarket ni iz'umuhanzi runaka, ukabona aciyeho n'imodoka, atari kuraca ku bahanzi b'inaha ni amabobo. Niko yambwiye, yakoresheje iryo jambo, ukabona utuntu twaho ni indushyi. Nk'uyu araririmba, wabona umwana nk'umubyeyi yabona umwana we agiye muri biriya by'umuziki cyangwa akavuga ati ugiye kuba imbobo nka za zindi. Asundugira amafaranga we urangaburira. Nahoze ndeba, nigeze kugura boxer nzi ko yanditseho Calvin Klein, nsanga yanditseho ngo Kevin Kade. Give me your best. Ah, My best ah. Let's go. Ah. Damn. Yesu we, indaya mbaya. Hari umusazi bigeze gukubita aratabaza ngo mumbabarire, ni ukuri kw'Imana ndi muzima. Subscribe. Ese umwanzi subscribe wabiki? Hari amafaranga mwatse. Ugasanga umuntu w'umusore yambaye agapantaro kamuhambiriye, kamuboshye aha hejuru, wagira ngo yicaye mu gasahani, kamanuye ku maguru, nubwo yaba atagira akaguru wagira ngo ni urubingo, kaboshye utuguru. Ibyo bita ngo ari mu icupa. Urajya mu icupa, uruhu rwarwa uri byeri.